ubyumve sinzi niba uri kubyumva ibyo bintu bishobora gutuma agwiza icyangira abantu bakaba bati uyu nawe arakabije uyu nawe bimeze gutya na gutya kuki buri kuhagaritswe ahagaritswe buri gihe uko ahagaritswe abantu bambara intimba abantu barushaho kumukunda no ukibaza ni Michel ufite ikibazo ese ni ADP ese kandi ni ADP ifite ikibazo nimba ari ADP imuzizi iki niyo yari kucyari wi selection niyo yari imana n'abikorwa na Michel nta bandi bantu babikora wenda binarenze rero kemu niyo yari imana ababwiye mu bitekerezo bitangwa na societe reka bari ko mbyita cyangwa se public niyo dukorera niyo dukorera ndetse kuba yararebaga ADP ni na case iri politique kuko yavugiyemo ibintu ni nabyo abantu bibaza bike nico abantu baheraho bibaza bakavuga ati ariko niba Michel ahagaze ku ngimbi yabyenge mu mugi wa Kigali wagati akavuga ibintu bikomeye bituma ADP hita imukubita ikibando cyo kumuhagarika kandi abo bantu bakabikora ku bw'igihugu kandi ibintu yavuze biri politike biranareba igihugu muri rusange yego kubera iki inzego za leta zose ribu zituzatuje shinja cyaha uri kumva ntihagire urwego rubivuga nyine na cyose ibyo nabyo byaba ibishimangira ko ADP yaba yarahohoteye Michel ese byaba ibishimangira ko ADP yivanze muri politike zigira inshuti Michel njye nari mpari yego nari ndi muri eglise i Nyarugenge aho habereye speech nari mpari nanjye zigira inshuti Michel yinjira muri mu rusengero uburyo reaction y'abakristo nje yatumye abantu twose kwari kwicara wanti ari ya mashini iki cyubahiro bahaye zigira inshuti dore ngi bibe mukuruye intambara uzumva ikizakurikira urumva ubuyanze byumve neza ngego muhanuzi zigira inshuti yarinjiye mu rusengero y'Inyarugenge abakristo bamwe barahaguruka amashiti induru ziravuga urumva noneho abantu bose baryana inzara Rucagu yatanze uru rugero ashaka kumvikanisha ko mu gihe abaturage binangiye kwitandukanya n'umwanzi hakoreshwa ubundi buryo bwo kumwikiza kuko baba baburiwe. Yes, reka mbasuhuze mwese mudukurikiye kuri Wakamana TV. Aho muri hagiye hatandukanye. Imbere yacu hari abagabo banini. Reka ariko ntangira mvuga ni banini ku mubiri, ni banini mu mwuka, mu mutima. Ehe. Uraruzi. Mumeze mute? Turashimira Imana no. Bikeye amakuru. Meze neza cyane ariko. Iminsi myinshi kuri Wakamana. Yari myinshi kabisa ubonari wari waragiye nari ndi kubategurira impamba y'urugendo rusigaye cyangwa wayiririye mu nda haryacu umugani ngo impamba itazakugeza i Kigali ngo yirira ku ruyenzi mbona ni bamukaye rya mudashitse ibyo nyine muraba muri kwirangaraho ariko eba byiza biri imbere Mr. Joe umeze ute turashimira Imana turakomeye twishimiye cyane kuba kuyoboka Imana TV nk'abatumirwa noneho mu gihe abantu bamenyereye ntumira abandi bantu nange ubu none ndatumiye ndakubona ku mupira mwizanditse yobokamana tv yobokamana.com abantu bazi iminsi bambaza yobokamana.com iraje gukorwa neza iraje ivuguruye uburyo bwiza tujye tubagezaho n'amakuru yanditse rwose mu minsi mike cyane biraba biri tayari yes uyo rero ni Mr. Joe cyangwa se Sengurebe Joeli uri abari kumwe n'ibikorimana Emmanuel bikorimana Emmanuel mu mumenyereye hari abamuzi nk'umunyamuziki ariko hari n'abamuzi nk'umwanalizateri ukora ibiganiro bitandukanye nk'umunyamakuru niwe tugiye kubana Joel nawe muramuzi kuyoboka Imana TV ni umunyamakuru bikemure kabariwe ntangiriraho ibikorwa byawe by'umuziki n'ubundi bigeze ko hari abantu bavuga ko bakuse gahunda y'umuziki irakataje hari ibintu babiteye mu muntu bidashobora kwimuka bidashobora kwimuka bishobora gutuza ariko biryambye muri umuziki n'ikintu umuntu akora ntigisibangane mu mutwe niyo yajya mu bindi ahubwo kigora kimwishyuza ibyo deni cyane nagiye ngaragara mu bikorwa byo kwigisha muzike ariko kubera kubifatikanya n'itangazamakuru ukabona ntibiri kugenda neza urakoze no kumbaza icyo kibazo gifunguye igitekerezo mfite n'ubundi cyo kugaruka mu muziki neza pire cyane mu buryo bwo gufasha abantu mu muziki abamo kuririmba abamo gucuranga abamo kwigisha
ariko ikintu nshaka gushyiraho imbaraga gikomeye no kwigisha yigisha TV muraho yigisha TV tumeze neza ariho nyine yagiye kujya hafi cyo bikorwa byo kwigisha abantu gucuranga. Okay, iki kiganiro tujye gukora ndaza gusaba mwese muri abanyamakuru ndaza kugira ngo ntaba ninje wiharira ijambo gusa kuri topic tujye kuvugaho. Joel arabaza na Pike masanzwe no munyamakuru nanje ndi kubabaza so ntimuze rero kumparira icyo kibuga gusa namwe rwose mwemerewe kwisanzura. Hari topic rero nshaka ko tuganira ari nayo yatumye mbahamagara. Ni topic ni turaganira kubijyanye n'amadini n'amatorero bya Gikristo ariko ari byo turi buze kwibandaho rya ADEPR. Ni ukurebera hamwe se itorero rya ADEPR n'umukozi w'Imana witwa Zigira Inshuti Michel. Kuva ingoma ku ngoma ya Tomu Zigira Inshuti Michel yagizwe ushinzwe ivugabutumwa. Ariko nyuma y'uwo mwanya kugeza iki gihe Zigira Inshuti Michel na ADEPR bagiye bamera nk'abari kugongana. Nindo nyuza aha nindo nyuza ngaha ntabwo ari mu buryo bwihangana ariko nk'abantu bari bari kubireba nk'uko namwe mwabibonaga Michel mwabonaga ko ninde batenze ninde wagaritswe ku nshingano ninde utemerewe kwigisha ameza ngahe ninde wakoze iki kintu ninde wagize urutse izina Zigira Inshuti Michel rimaze nk'imyaka ibigwe ndaceka guhera nko muri 2019 cyangwa 2011 ha gutyo aho ngaho uretse ko nambere ari gihe hazaga intambara ariko ntago byari bikabije ariko guhera icyo gihe hagiye haza ibibazo. So nkibaza namwe muraza kumfasha katari ingoma imwe na ureka mbyerure na vanga inaninanye na Michel cyana Pastor Michel katari ingoma imwe ese ni Michel wananiranye abantu baze kunyumva neza ntiwaze kugira ngo ndikubivuga nko kunanirana byo kwigumura yego ndabyumva ni Michel ingoma zidashobora cyangwa ni udashobora ingoma ariko jo okay yavuze kutuza gusangira uretse mbanze statement nikore neza ese kibazo tugiye kwibazaho dukurikije uko twe tubibona ni Michel udashobotse cyangwa nabajaho badashobwo badashotse badawoya ntabwo ari kudashoboka nabajaho badashoboye gukorana na Michel yego nibyo niko yes niko bigomba nico kintu tugiye kuvuga ngo bikemo neka tumije amarage mba tutarinjiraho ngewe hari ibintu njya nshima hari nibyo njyana nanenga abamenyere mu biganiro bitandukanye ihora ku komativa atandukanye byo kwanaliza ariko noneho uyu munsi njye mbona itoro rya ADEPR rwose Google ikwiye no kuyiha igikombe komeye cyane ijambo ry'umwaka ugiye muri Google kandi ka ADEPR burarira jaho reka turaza kwinjira hariyo yavuze nawe umbize cyane ugiye muri Google kandi ka ADEPR kuko iyo cyandika A na D ibindi bitabizamo nyega ko ari ijambo rikoreshwa cyane cyangwa se ryanditswe kenshi muri Google rwose rero ibi bintu aravuze ati tugiye gukora ikiganiro gifitanye isano n'amadini ariko by'umwihariko kwa ADEPR nyine nicyo cyari gitumye mbikomozaho mbivuga gutyo ADEPR twavuga kwizwi twavuga kwizwi twavuga ko ari standard igezeho mu kubaka ibintu ibyo bintu yubatse akaba ari kimwe mu bituma ihora mu majwi y'abantu kuko nta wasakuza ikintu abantu batumva bo cyangwa batabasha gukurura ngo bakimenye n'impamvu biyoza mu itangazamakuru n'izina bafite ribifitemo uruhare sinzi nimba uri kunyuma ngikukumva hagati aho rero seraragira uti hagati ya Zigira Inshuti Michel n'itorero se buriya ntiyabajije ngo ni ndurenganya undi twabyita kurenganya na kure oya ntabwo twabyita kurenganya ese wenda reka tuvuge ngo ADEPR niyo idashobotse cyangwa Zigira Inshuti Michel niwe udashobotse abari ko tuwenda tuforumira ikibazo ariko tukiraho turaza kwifashisha turaza gukora human review ku bitekerezo abantu bashyira ku nkuru za Michel yego public ari muri abantu bose ubusanga hari umujyo bajyamo ngo mushumba wacu ngo waragowe umushumba wacu ngo komera donc ukabona ese ba bantu bari kurebererwa kuki bavuga ko umushumba nta kibazo afite
none se bo uretse barishuwa gute ko nta kibazo afite gukoreka nkubwira narize ikintu bana mwibwe nkurikije ibyitangazamakuru rishyira hanze ku kibazo cya Michel n'itorero nimba aribyo baziza Michel Michel azira ubusa hari nabandi benshi cyane babihorwa urugero iyo hari abantu dufite Michel ubwa mbere n'ubwa mbere Michel hari je yagaritswe ubwa mbere yazize kujya kubwiriza atabisabiye uburenganzira ariko yavugaga ko yabusabye kuko ngo yarari muri konje ibyo nda yarari muri mbo ubundi ugiye no kwanaliza kujya kubwiriza nge ngiye gusipoza ko Michel yagiye kubwiriza bamwe mu ruhushya sibyo yego nubwo batangaza ko yarusabye ariko kugeza ubu twese ntabwo dufite ukuri kuzi ijana ku ijana kuko twese twasinye ku rwo ruhushya cyangwa twange kurusiga niba koko Michel icyo gihe yaragiye kubwiriza adasabye uruhushya kavuga ati kama mbayo ngiye kuvuga Imana akarwanda iryo shyaka icya mbere si ishyaka ribi nubwo yagombaga kuba n'amategeko y'itorero ariko siko ko icyo kintu ubundi yajya aba ikintu bita cause immediate hakaba hari ikintu cyenda kuba ariko cyarabuze imbarutso bikunyumva neza cyo kumva cyane ngiye cyarabuze imbarutso none nkibaza koko kujya kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uri umupasteri mu itorero utabiherewe uruhushya koko biri kuri standard ituma bagushya muri penalty yo kwango urahagaze mba yego sibyo bikemu rero ugiye waba wasuzuguye amategeko cyangwa utagendeye mu mabwiriza agenga wenda abashumba cyangwa abapasteri bashobora kugukirisha akanyafu ibyo birashoboka cyane nakanyafu ya birashoboka cyangwa ikinyafu okay bike urakoze nubwo utarasoza reka twumve na Joel na bicyavuga njye barayo ku mbyumva ngakwiye close azigira inshuti Michel yatangiye umurimo w'ivuga butumwa hashize imyaka myinshi muri 79 gutyo yego Michel ni umwe mu bantu bazwi cyane mu gihugu cy'u Rwanda yego mu ivuga butumwa yaba muri ADPR ndetse no mu yandi matorero n'amadini bitandukanye yego zigira inshuti Michel ingoma zose zagiyeho za ADPR nyuma ya nyuma ya Usabwimana Samuel reka bari byo tuvuga bo uzi ko nyuma ya Usabwimana Samuel hagiyeho ingoma ya okay si ntabwo ndi buze kubikurikiranya neza ariko reka duhere ku ngoma ya Tom na Sibomana nyine tuziende ingoma ya Tom na Sibomana zigira inshuti Michel yakoze muri ADPR ashinzwe ivuga butumwa mu rwego rw'igihugu yego arakora ingoma ya ingoma nyine ya Sibomana na Tomiza kuvaho ivuyeho hajyaho ingoma ya Karuranga sibyo ingoma ya Karuranga igiyeho niho Michel yatangiye kugirana ibibazo n'abayobozi bakuru ba ADPR kuko nituvuga ngo ADPR ni yidashobotse icyo nababwira cyo nuko ADPR nta kibazo ifite idini nk'itorero nta kibazo rifite kuko ADPR ahagarikwa n'abayobozi n'abantu yego tuje kubisobanukirwa nabyo yego ADPR nta kibazo ifite yego na gitoya yego ahubwo kuki abayobozi bagiyeho ba ADPR bananiranwa imikoranire na pasteur zigira inshuti Michel nubyita kunaniranwa ego iyo terime ntabwo ndikuyumva ubundi se bananiranwa ntabwo ndikumva terime yo kunaniranwa kuko ntabwo ari cooperative moya hananiranwa n'abantu bafitanye amakontra y'akazi umwaka yica amasezerano ariko none ngiye ngo ADPR itanga amasezerano ku bashumba ibyo twebwe icyo ikintu mvuga yego Michel ingoma ya Karuranga ya imuhagarika bwa mbere yamujije ko yari yagiye hehe nivuga butumwa agasabye urukuye yego aho niho hatangiriye ibibazo indi ngoma nayo yagiye akurikiye iyo ngiyo n'ubunini ya Karuranga na Karangu nayo
inanirana none azigira inshuti iranamwirukana none abo ngabo bamuhagarika icyo gihe baranamwirukanye muri biro nyobozi nkuru aragenda abapasteri bisanzwe bigeraho ndabwo barongera baramuhagarika ingoma ya Isaïe niyo yaje gukurikira yaba yabakaruranga nyine na Karango sibyo igiyeho nayo ntabwo wavuga ko imikoranire yayo na zigira inshuti Michel yabaye myiza yego kubera iki hari ibintu byinshi usibye no guhagarika zigira inshuti Michel hari ibintu abakristo bagenderaho bavuga yuko zigira inshuti Michel umuntu atamenye ikibazo nyirizina afitanye nito afitanye cyangwa agirano n'abantu bose bagiye kuyobora ADPR kubera iki zigira inshuti Michel ni umwigisha mwiza w'ijambo ry'Imana ariko cyagusetsa imyaka ishize zigira inshuti Michel adashobora kubwiriza kuri Life Radio kuri radio y'itorero yego bo umwe mu basere umwe mu bantu bavuga ubutumwa bazwi bafite ijambo bafite igikundiro bakundwa n'abakristo ariko buri ngoma yose igiyeho yose ahambere mu kubitira mbere yuko abantu muhagarika none se jo ntaba mwemerera kujya kuri Life Radio kubwiriza twagishingiraho se tu évidemment, yes. Nous sommes dans le pasteur de la guérison. Je suis en train de me dire. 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 Je suis en train de impamvu zose Pastor Michel twumva yahagarikiwe ntago ari impamvu nini cyane zihwanyije uburemere n'uburyo cy'ibikorwamo icyo nzi cyo hashobora kuba hari guhari ukuri itangazamakuru ritamenya n'abakristo batamenya nyine aho niho cyari ikibazo ariho Israel amaze kuvuga ibintu dutangarizwa Michel azize kuko nibyo by'ukuri abazize ni bacho se rashanze kuvuga ngirango sibyo se ni cyari kubona cyari kuvuga reka twemere ko ari byo byukuri ariko se koko niko oya twemere yagakwiye gufatirwa ibihano bingana kuriya ku makosa ashinjwa runaka tugenda tubona ajya amenyekana none Joel nawe arantu avuze rero tini gute Michel ahora agirana ibibazo n'ingoma zitandukanye ziba zitambutse ariko nabwo kandi ushobora no gusubiza inyuma ukibaza pese ku kibyo bibazo ari Michel babigirana gusa ntibabigirane n'abandi ese ikibazo Michel afitanye na ADPR agifitanye na systeme cyangwa agifitanye n'abayobozi systeme yihe ya ADPR wenda stati systeme y'imikorere akaba yica stati y'itorero ukuntu stati iteye ati ariko sinzi niba na ADPR igira stati kuko nge iyo nyirege mbo leta yigira iyo nyirege mbo leta yigira oya iriho none byaba ari byiza cyane bayi ifite stati kubera ko ubuyobozi bwa ADPR bwose buje buza bukuraho ibyo abandi bashyizeho bagashaka kubaka ibyabo ibyo bintu rero ahantu hari stati ubundi ntabwo muri leadership cyangwa muri administration ibintu byagakwiye kuba byubatse gutyo kuko muri ADPR umuntu wese uhageze ashaka buryo kiyubaka systeme azibukirwa kuvuga ati ku ngoma yuyu habagiri ariko iyo bisesengwe nubwo atari byo nshaka kwinjiramo mbona harabayeho n'ikibazo nyine muri fondasiyo y'itorero kuko abantu bigishije cyane iby'umwuka bibagirwa kubaka ikintu cya leadership ubona byaragiye bya affect itorero ariko icyo nshaka kugaruka aka kanya ibibazo byose bikomoka muri ADPR bigenda biza kuri Michel nabwo ukwiye kwibaza kucyari Michel gusa aho wenyine ntafite amakosa akora abandi badakora cyangwa abandi bashumba nese ba nuko mugenda ndashaka ko tubonete mu iki kiganiro ndabyumva cyane sibyo ese ko kwa ADPR yabigenda kuri Michel nabyo ntago wabihakana ni wabihakana ni wanabyemera ijana ku ijana ariko icyo ndomarika cyo utaravuga ku bintu biri romarikabre bihora bishyirwaza ati ADPR twongeye twahagaritse Michel kubera iyi mpamvu runaka n'ejo bundi baramuhagaritse yabwirije yavuze Nyarugenge wenda turaza kubigarukaho ibyo yavuze mpora nibaza iki kinazize n'igihano ahawe ko bitangana abo nta kindi kintu bahora baduhisha nk'itangazamakuru cy'ikibazo kiri ku
kwa ariko se wazagiye kwa Michel udafite kamera mu kagara. Ubwo naje ndafite kamera n'ibyo bazagarana n'azagira. Nago nabishyira kuri kamera n'ubundi. Uzaza kongere na Sirahira ati yewe bya bintu buryo mureke kwirirwamo bivuga hati twasanze biteye ubwo. Ati Michel akwiye guhanwa. Wazagiye kwa Michel kuko ibintu baziza Michel. Oya. Hari mu bintu Michel. Ahubwo hari ikindi kintu duhishwe. Hari parido gatoya mbere yo kurenga. Hari ikindi kintu nacho abantu bibaza yego kuki uko ubuyobozi bwa ADPR butumvikana na Michel yego abakristo bakomeza kumukunda cyane ubyumve arundi muntu agahora akora amakosa n'urugero ubyumve neza atuma ubuyobozi cyangwa yego yicara bamuhagarika atanga isura mbi atanga isura mbi nyine yitorero urumvikana atarakabije bagakwiye kwirebwa yongeye yongeye gukora amakosa yongeye gukora ibi nibi byagenze gutya ibyo bintu bishobora kumukurura icyangiro yego ubyumve yego sezire uri kubyumva ibyo bintu bishobora gutuma agwiza icyangiro abantu bako bati uyu nawe arakabije uyu nawe bimeze gutya na gutya kuki buri kuhagaritse ahagaritse buri gihe uko ahagaritse abantu bambara intimba abantu barushaho kumukunda Mhm. No ukibaza ni Michel ufite ikibazo. Ese ni ADPR? Ese kandi ni ADPR ifite ikibazo. Nimba ari ADPR imuzizi iki? Niyo yari. Kucyari wi selection. Niyo yari gimana ba. Mujya bikorwa na Michel nta bandi bantu babikora wenda binarenze iki. Rero kemu niyo yari gimana babwiye. Mu bitekerezo bitangwa na societe reka bari ko mbyita cyangwa se public niyo dukorera yo dukorera yego bo buretse mu bitekerezo bitangwa na public cyangwa se na audience kurikirana ibi bintu mu kiganiro giheruka kuyoboka mana kimazeho iminsi 6 hari ibitekerezo 83 yego uko zijanisha 65% ni biza biri kwibaza ngo ariko why biza bivuga ngo mushumba wacu komeye n'urugero uwitwa Jean Damascene mugaba rigira yaravuze ngo igiti gihunza imbuto nico giterwa imijugujugu yemwe n'amabuye kandi ahari ubutunzi niho umujura acira igicu Michel komera undi uwitwa Jean Damour mana we turengere undi cyagisha amazina yawe ariko rero iritorero sinzi ikomereze muzehe wa Yesu mwijuru wemerewe byose. Yo yarengizwe na kanijambo ntavugira. Oya ya mujyanye mwijuru pe. Oya kuki impamvu muziza abakristo tutaziromarika? Eh? Kari torona ni ryacu twese. Abandi ati ADPR yari yakeye. Uyu mubyeyi Imana iramukunda ubugingo bwe burarinzwe. Umukozi w'Imana akomere. Ndamukunda rwose zigira inshuti. Kuki abo bantu izo ntama ziri kurebererwa kuko guhagarika umushumba nuko mwongera bavuze ngo uyu mushumba ntabwo yakomeza kuragiriza intama ati iki kibazo mu gihungishije intama kitazangiza kandi izo ntama zikaba zibibona kuki intama twese kuki intama twe tutabona ko ari kuturagira nabi wenda tujyanye kona mbo nka Michel ari ikintu ashobora gukora none twese tukamuvaho dusanze nka Michel afite ipiki ari gusenya dove sibyo cyangwa tukamusanga ukaba ari yasinze ariko kunywa inzoga ari kunywa inzoga nk'icyo kintu tubibonye turi intama bawatoya you are no longer our shepherd n'ukiri umushumba wacu ikibazo ntiri kwibaza namwe nshaka ko mutekereza abo n'abatwumva batekereza kuki umwungeri uri kureberera intama kuki uyu mushumba ari kuzihungisha intama zose zo zivuga ati ariko mubyeyi wacu waragowe komera intambara zahozeho aho hantu muganire kare wabibashije nta kintu mwumvamo kuki ureberera intama arusha uburemere intama zo nyine zigaburirwa n'uwo mwungeri nyine ariko wenda araturebera reka tubye naraziremera yaraturebera ariko wenda dufashe reka dufate ibiherutse dufate kese ya iherutse gutuma zigira inshuti Michel bampagarika yego sibyo yego zigira inshuti Michel nge nari impari yego nari ndi muri église inyarugenge aho habereye speech nari impari nanjye zigira inshuti Michel yinjira muri mu rusengero uburyo reaction y'abakristo nge yatumye abantu twose kwari kwicara wanti ari ya mashini iki cyubahiro bahaye zigira inshuti
dore ngibi bimukurura intambara uzumva ikizakurikira urumva urumva ubuyanzu byumve neza ndego muhanuzi zigira inshuti yarinjiye mu rusengero inyarugenge abakristo bamwe barahaguruka amashiti induru ziravuga urumva noneho abantu bose baryana inzara baravuga ati ati reba no mashiba bamuhereye imbere y'abandi bayobozi we banamuruta akundi urumva ariko ibyo nibitekerezo cya public ni nibitekerezo cya public ubwo nyine ndi kubivuga yego ati Yesu tireba iki gikundi ati reba ikintu bamwakiriye ati Yesu we atari ko mana ati Michel Imana yamuhaye igikundiro pe bikwara bivuze abantu barabivuze aho muri email urumva uziko igikuba uri ihi ikintu bita hiti cyangwa igikundiro cyinshi wemera ko gishobora kuguteza intamba none kwe kuvuga ibintu tubica ku ruhande okay ubwo se wabushatse kuba ko intambara za Michel zifitanye isano n'igikundiro cye ya wabushatse kuba kubera iki se intambara za Michel zaba zifitanye isano n'igikundiro public nibyivuga usome comment none se reka nkubwire public none se n'umuntu twasumye yavuze ngo igiti kiriho imbuto nicyo giterwa none se nta bandi bakundwa batangwa nkabwo nge ndashaka kuza kuba hose muri iki kiganiro kwebwe turi kuvuga Michel none yego urumva ko turi kuvuga zigira inshuti ntabwo tuvuga iby'abandi ntibitureye yego aho turi kuri Michel na ADP kuko nibyo biri remarkable nibyo biri remarkable muri societe ubona wowe reka nkubaze noneho wowe nkubaze Israheli yavuze ngo natwe tumufashe ubona intambara cyangwa gutengwa yahagaritswe byagenze gutya nta hantu bihuriye n'igikundiro yabafite muri public ubo ntawo bihuriye uyurebye wowe niwe mbaza ubona igikundiro bisheragira mu bantu muri mu bakristo nta hantu bihuriye n'intambara ahoramo muri ADP ese akazizwi ishyari ndi kukubaza wowe nta ubona ntawo bihuriye njyewe hoya nta guti Michel afitanye ibibazo n'itorero tutaza amazina bigi. Michel ntabwo afite ikibazo n'itorero ariko byumwe na system ubuyobozi. Naho itorero rya ADP nta kibazo rifite. Oya nubwo nini tuvuga itorero uje wumva ubuyobozi. Okay. Abari ninza gukoresha aho hantu giyita wankad. Kuko nubwo niyo tuvuze ADP ntabwo ari inzu. Yego nitwe. Ngaho comments rya ADP. Afitanye ibibazo iyo ngenzuye ikibazo cya Michel kuko ibintu azizwa nibihanahabwa ntibingana ibyazizwa tumenye batwere batubwira batubwira cyangwa batwereka ntabwo bifite ntabwo biri iko tu igihano bamuha sibyo nituzi nariya amabwiriza wenda nimba ari no muri stati kuko wenda abantu bose ntibarasoma stati ya ADPR cyangwa nimba ari icyemezo gifatwa n'umuntu ku giti cye bitandukanye guhana umuntu ukurikije stati cyangwa amategeko no guhana umuntu nkawe kuko uri umuyobozi erega sorry gato hari n'indi ngingo hari n'ikindi yahaniwe ku ngoma ya Karuranga ngo kwigisha inyigisho zigumura abakristo ku ngoma ya Karuranga byaravuzwe yigeze ahagarikwa muri covid nesaze pe nifite integanya nyigisho zigumura abakristo zikwiye kwigishwa ariko nyigisho ziragumura abakristo bakomeze bamukunde cyangwa banakomeze bakizwe ngo nyine no Yesu yibona ariko kugumura nyine uramukunda nta mishera kugumura abakristo oya uko kugumura bagasabwe kumukunda nta unarira umushuka none aho uragumura abantu nibarangiza bajye kwiyiriza ubusa nibajye kunywa itabi nyine bigomba kwigwaho ibi bibi pastor zigira inshuti Michel ni umwe mu bantu reka tuvivuge hano Michel ni umwe mu bantu na komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge irabizi yego inyigisho ni umwe mu bantu bigishije inyigisho zikomeye yego zishishikariza abanyarwanda zisa na mitima mube bikomeye igihugu cyane n'umwe n'ubwiyunge harakenewe umwigisho nka Michel nta umuntu wahagarara ku maguru ye yego agatinyuka kuvuga yuko mu makosa cyangwa mu bintu bisheri yaba azizwe na ADPR harimo kugumura abakristo yuvuze abakristo vuze abanyarwanda icyo cyaba ari ikinyoma gikomeje uretse na ADPR na leta ya bimuhanda uwabitinyuka akavuga ngo bisheri yanga igihugu cy'u Rwanda yaba ari umubeshi ukomeye bitewe na background z'ibintu yagiye avuga n'ibintu yagiye yigisha hari umuturage se wigeze afata essence n'ikibiriti ngo ajye gutwika mugenzi we kubera inyigisho ya Michel
ahubwo ko ibintu yigishaga yatumye uwigeze abikorera uwajya gusaba undi imbabazi. Sibyo? Sinzi niba muri kuyumvira. Turi kumvikana. None abantu bagumo kute bari gukundana. Abantu bagumo kute bari kubabarirana ati jyewe nakwiciye umuntu burya muri Jenoside yakorewe Abatutsi 94. Naraguhemukiye atari kumara kumva ibintu umukozi w'Imana yigishije. Icyo dupfana kiruta kintu icyo dupfa. Ndumva ntazwe kukubabarira. Okay. Namureke arekondesa ko Michel yatanze umusanzu mu gihugu. Icyo mureke tukirenge. Dusubire kuri ya kesi nyarugenye. Reka rero tujye Nyarugenge. Mureke dukomeze ku nkuru y'Inyarugenge, kuri story y'Inyarugenge. Inkuru rero y'Inyarugenge ari nayo iherutse gutuma nyine ADPR mufatira umwanzuro wo kumuhagarika ari nayerutse ku imbarutso mu gihe cy'amezi atatu. Turabyita imbarutso. Zigira inshuti Michel yari ari kubwiriza. Nge nari impari. Arimo arabwiriza ntabwo ndibuze kujya mu cyigisho cyose uko cyari kimeze, ariko yari ari kwigisha inyigisho ibwira abantu yuko Imana yonyine ariyo ishobora kurokora umuntu muri benshi. Imana izi gutabara abayuba. Izi gutabara abayuba. Niyo teme yinyigisha icyo gihe. Noneho arabwiriza atanga urugero. Atanze urugero avuga ati nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 atuzi ko hagiye habaho ati habaye intambara y'abacengezi. Nyirabacengezi bari barakoze Jenoside barahunga muri Congo gutyo n'ibintu bire ni amateka nyine azwi yariyanditse ari ibintu niyo wabihakana ariko biba bihari. Yego. Noneho atanga urugero aravuga ati FPR Inkotanyi uzi ko aribo bahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamaze kuyihagarika hakurikiyeho noneho urugamba nyine rwo kugira ngo noneho ba stabilize nyine ubuzima bw'igihugu neza. Ariko bari bahanganye n'abacengezi bashakaga kugaruka guhungabanya umutekano w'igihugu. Ibyo ni ibintu bizwe. Atanga urugero rero aravuga ati uburyo Imana ari yitabara izi gutabara abantu bayubaha kandi ikaba yafata umuntu umwe cyangwa babiri ikabakura muri benshi bari aho ngaho bose bagombaga kuhaburira ubuzima ikabacomora ikarokora uwishaka niyo yonyine nta mwana w'umuntu wabishobora. Ahita rero atanga urugero aravuga ati rero mu iyo ntambara y'abacengezi ati leta abayobozi barigishije avuga icyo gihe za Ruhengeri ati bigishije abantu yuko bagomba kwitandukanya n'abacengezi. Ati ni ngombwa ko mwitandukanya bamwe urumva bari bafitemo abahungu babo abandara abakwe nyiri bafitanye amasano mu buryo butandukanye. Rimwe na rimwe abacengezi barazaga bakivanga mu miryango nyine isanzwe iri mu gihugu. Noneho akavuga ati mwebwe ni mwitandukanye ti mwababyeyi mwe ni mwitandukanye n'aba bacengezi kugira ngo tubone uburyo tubarwanya be guhungabanya umutekano w'igihugu. Michel avuga ati barigishije rwose abenshi barabyumvishe. Atari ko nk'umubyeyi wigize kagarara akanga kumva ayo mabwiriza yuko agomba kwitandukanya wenda n'abacengeze. Ati hari ababigendeyemo. Urumva? Ati bivuze yuko nta bundi buryo kuko leta si Imana. Bari gushobora byo kurokora uwo mubyeyi waba warabigendeyemo bitewe no kwinangira no kwanga kumva kwe. Barigisha bagira gute barahugura bakoresha amanama baringinga baratakamba ubwo ndavuga leta. Ati uwigize kagarara rero akanga kumva izo nama za leta akanga kumvira ubuyobozi kandi abacengezi byari ikibazo gihangayikishije igihugu hari ababigendeyemo. Nuko nguko yabivuze Joel imufashije. Joel imufashije gato kuko nanje nari impari. Pastor Zigira Inshuti Michel yasomye ijambo ryari riri muri Petero wa kabiri ibice bibiri umuntu wa cyenda ni ijambo rivuga ngo umwami Imana izi gukiza abayubaha ibibagerageza no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahane. Urumva ni urugero yari ni inyigisho nyine yari kuvuga ukuntu Imana ishobora gukiza abagirute abayubaha. Muri iyo nyigisho yavuze ko yego irindira abakiraniwe kugira barindire igihano. Muri onyigisho yavuze ko Imana ifite uko yagenze ibibazo by'abantu bayigumyeho.
yatanze urugero avuga ati wubaha imana umwami imana afite uko yagenze ibintu bye nta kigoye uwiteka yaburuko nta kigoye uwiteka yaburuka agenze Pastor Michel usanzwe ari umushumba wa paruwasi ya Gasave yifashishije ingero nyinshi yatanze urugero rwo muri Egiputa ukuntu imana yashoboye gutabara abisiraheli ibakuye mu banyegiputa arakomeza aramanuka aramanuka mukurushaho rero kutwumvisha kumvisha abantu bari barakora abanyarwanda azana reference yo mu Rwanda yatanze urugero rw'uburyo mu ntambara y'abacengezi abaturage banze kwitandukanya n'abacengezi kuko barimo abana babo abagabo babo abakwe babo avuga ukuntu barwanyirijwe hamwe sibyo kandi twibuke ko mu myaka ya nyuma ya genocide n'amateka hari mu myaka nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ingabo zari za RPA zinjiye mu rugamba rwo guhangana n'abacengezi icyo gihe byari bigoye kurokora umuturage ucumbikiye umucengezi kuko hari abanze kuko hari abanze kubarekura no gutangira inzego z'umutekano no gutungira inzego z'umutekano agatoki kuko bari bafitanye amasano tibarase mukuru wanje ibyo byarabaye muri cyo kibwiriza rero Michel yavuze we yigishaga ibyanye n'imyizerere ariko yakoresheje urwo rugero yashakaga kuvuga ko umuntu wifatanya na Satani cyangwa umuntu wifatanya n'umwanzi bigora kumurokora kurwo rugero narwo yararutanze yego aha umuntu wifatanyije n'umwanzi biragoye kumurokora Yoweli yagiye ahantu yibye aje wanjye kwihisha yego bari kumuhiga ati twabarira turiye miliyoni 30 Nada soka inzu turayituritse. Yego. Iyo nzu ituritse nahiramo. Yego. Ndafite cyahubwo hagendere umujura Joel. Ufite cyahacho kwanga kwitandukanya n'umunyabyaha. N'umunyabyaha. Ica pasta rangira ugabanye igihano n'umunyabyaha ntacyagufite. Ica pasta yasize rero ntagara urwo rugero. Ntago yasize urugero. Kuko urwo rugero rwo nirwo. Kubwo we yavuze ko hari ababigendeyemo. Hari abanze kwitandukanya abari bazima bakabigendera nyine babigendemo kubera kwanga nuko babaye bafatanya cyaha yego urwo rugero niko pastor we nibyo yavuze nyine kuba Joel yibye amafaranga gahungira iwanje nkamuhisha yego bikaba ngombwa ko batwika inzu kugira ngo Joel ahantu ndahiramo umva rero naho rero Michel yavuze niho byaturutse Sasa kesi aho yakomereje ibyo bintu byari byananangiye ko nje nari impicaje byari byaranze nta n'umukristo kibyibuka hubwo umushumba w'ururembo rwa Kigali Rurangwa Valante niwe waje ashe gukora conclusion ko yaragiye gusengera inyigisho niwe waje asubiramo ya magambo anereka abakristo ko ibintu pasta yavuze atari byo byabereye kuri aritari ibyo bintu nari impari ibyo bintu byabereye ku ruhimbi sibyo abakristo bose bahari umushumba Rurangwa Valante yatanze nawe urugero rw'inkuru iri muri Samweli ndakeka ari Samweli wa mbere ivuga kuri Yesaya wohereje Dawidi penalite ya Michel yohereje Dawidi yaje gukosora ku rugamba ngenda byibuka neza mu magambo yavuze yaravuze ngo yaratangiye aravuga ngo iyo umuntu atageze ku rugamba birashoboka ko yakumva impuha ku rugamba ibintu biri kubabera ntaba ari byo yumva atanga urugero rwa Yesayi yohereza Dawidi aravuga ngo imwe mu mpamvu zatumye Yesayi yohereza Dawidi impamvu ya mbere kwari ukugemurira bene se impamvu ya kabiri kwari ukumenya ngo ibintu bari kuvuga ku rugamba biri kuba ese koko nibyo iyo yari encadration y'umuyobozi ati se ibintu biri kuvugwa nibyo ariko yari ari kuvuga ati Yesayi yagize amakenga aravuga ati tugireyo utumenyere neza niba koko ari byo ahita avuga ati rero birashoboka ko umuntu atagera ku rugamba akitiranya ibintu ariho yahagurukiye avuga ngo nkuko pastor yabivuze ingabo zacu nta muturage zahutaje sibyo ahubwo sarokoya bagombaga kurokoka
zihana n'abagombaga guhana kumwe imana ibindi biza igihana abanyinjira oya ibyo yabivuze avuguruza urumva umushumba wazabihakana azahakana ko Michel yaravuze ngo hari abaturage babigendeyemo kubera kwanga kwerekana abafite ikibazo umushumba we mukuza azavuga ati nta oya ntaga aricyo barabigishije barakomeza barigisha birangira abagombaga guhanwa bakoze ibyaha barahanwe ariko nta muturage wabigendeyemo none abakristo bose bagwa mu kantu ari bazi se umushumba ahanuriye undi imbere y'abakristo akosoreye undaho kugwe guhanura yego ako amukosoreye imbere y'abakristo bikeye murabyumva uko byagenze ariko ndikumva ari kintu yirengagije gikomeye tutagiye no mu rugo rugero urumva nkuko imvura igwira ibyo bintu Michel yarabi byose ibyo bintu uko sinari mpanije yego ariko ibyo yarabivuze imvura igwira babinabeze wait ntago uba ashobora kugira kuba binabeze cyangwa urumva noneho nkanje nje nahise ntekereza nahise njya gukora ubushakashatsi abantu ariko ibi bintu kuko byabaye agaterera nzamba mu mitwe y'abantu si hari abatashyise Michel urugero yatuhaye nirwo rwo ibyo umushumba yavuze nibyo byo sinshaka ko tuza muri ibyo bintu nanjye ntabwo nshaka ko tubijyamo kujya kwibaza ngo se koko Michel ibyo yavuze n'ubundi ngo byari byo cyangwa ibyo umushumba kuko cyangwa umushumba ibyo yavuze nibyo ahubwo ndashaka kubabaza ikibazo kesi ya mbere ese koko ni byiza gukosorera umuntu ku ruhimbi cyo nicyo cya mbere icya kabiri iyo kesi iyo kesi koko birakwiriye guhanwa nicyo kintu nshaka ko tuganira koko Michel yateye ibuye ku karere ahubwo se icyo yavuze nta wundi nta bandi bayobozi muri politiki sinshaka ko tujya muri ibyo bigizi babivugaho wenda sinshaka ko tujya nandi cyo nagaruka turaza kugira sinshaka ibyo sinshaka iyo kesi esa wa ADP ntiyinjiye mu nshingano za ribu cyane kuko Michel ikintu yakoze nimba ari penalite ku gihugu hari abantu bashobora kutabirebera cyane hari ubugenzacyaha ego ushobora kwirukanira gukurikirana Michel pe ngwino wakoze amahano n'amarorerwa kuko itorero rya Kristo aho hantu yabivugiye yababaje itorero ry'Imana n'igihugu ku buryo ADPR ari hita ibiromarika mbere y'ubuyobozi bwa leta bureberera abaturage uko bwije n'uko bukeye ni ikibazo saho ribu ko nayikora akazi n'izindi nzego zitandukanye kandi ko nabo ridusengana bamwe bo ariko reka tushake reka tujye kuri avi noneho iri politiki yes ubwo rero kuba Michel yaravuze ko hari ababigendeyemo ubwo nibyo byaba byarateje iki byaba byarateje ikibazo yego mbaje tsaba isaheri adukorera ikintu kimwe muri iki kiganiro ngira ngo turi kwerekeza ku musozo hari inkuru ku gihe banditse nyine ya Michel ingiyi yiswe wasuye na ADP mbabari nusome ahantu bakotinze Boniface Rucyahwa Boniface uriya wari perefe uriya wari perefe wa Ruhengeri wa Ruhengeri yego mu gihe umuntu abari abacengezi kucyo yatangaje ku ntambara y'abacengezi uraza gusanga isano ya oya turamenya ahubwo turamenya mu by'ukuri ukuri turamenya ukuri tugiye ibyo Michel yavuze okay mu gihe cy'intambara y'abacengezi mu w'igihumbi kimwe 1997 nyine ucaga Boniface nk'uko twari tubivuze yari prefe wa Ruhengeri iyi prefecture ya Ruhengeri yafatwaga nk'indiri y'aho abacengezi bakekaga ko bahabonera ubwihisho nyuma ya jenoside kuko hari abahakomokaga bahafite n'imiryango kano muri kukumva abo bacengezi bajujubije ako gace birara mu batuye Musanze Rulindo Gakenke n'ahandi bica benshi Rucyahwa yinjinze abafite imyumvire yo gukomera ku bacengezi ndetse akarabira mu maso yabo ko abadashaka kwitandukanya nabo abavuyeho icyo gihe yababwiye ko bagomba kuyoboka FPR inkotanyi
muri 2019 rucagu Boniface yatangarije ige.com ko yatumije inama y'abaturage abihanangiriza bwa nyuma gukorana n'abacengizi yagize ati mu 1994 abandi barahunze abategetsi bamaze gutsindwa babasiga mwenyine nge sinahunze nagumanye namwe kandi hari icyo byabafashije twarwanije abacengezi turabatsinda none mwongeye kunyura mu nzira mbi mbamenyesheje ko niba mukomeje iyi nzira nanje ndahunga yego yababwiye ko amaraso y'abana babo nayabo agiye kuzameneka kubera imyitwarire yabo yo kwifatanya n'abacengezi yagize ati nyakarabije imbere yanyu azababazwe ntazambazwe Rucagu yakomeje ati mufunga ibiganza murasanga mwafunze neza nta mazi ashobora kumeneka ubwo muri ibyo biganza byanyu n'amaraso y'abana banyu arimo muragenda nabi mukarangara mugatsikira amaraso arameneka nameneka azababazwe igihe cyose mumenye ko mubumbatiye amaraso yanyu n'ay'abana banyu niko byagenze na n'ubu bagenda bigengesereye Rucagu yatanze uru rugero ashaka kumvikanisha ko mu gihe abaturage binangiye kwitandukanya n'umwanzi hakoreshwa ubundi buryo bwo kumwikiza kuko baba baburiwe ubwo twandikaga iyi nkuru ubu nyine ni kugiye yego ngira ngo ibyo Rucagu yavuze ni ibintu birumvikana bo nta indi close ariko akugihe wawuze ngo bandikaga iyo nkuru igihe bari bari gukora iyo nkuru bagiyeje kuvugana n'ubuyobozi bwa APP mu mpande zose memo nazigeje uti Michel bose ubu impande zose nta kimwe batangaje ngo babuze amakuru abatutseho ubu yagiye ariko makuru yari ahari nyine yari yize amakuru yabo directeur bo mureke turi no kugana ku musozo ariko iyi case mpamya neza ko uretse kuba yararebaga ADPR ni na case iri politique kuko yavugiyemo ibintu ni nabyo abantu bibaza bike nicyo abantu baheraho bibaza bakavuga ariko niba Michel ahagaze ku ngimbi y'abyenge mu mujyi wa Kigali rwagati akavuga ibintu bikomeye bituma ADPR hita imukubita ikibando cyo kumuhagarika kandi abo bantu bakabikora ku bw'igihugu kandi ibintu yavuze biri politique biranareba igihugu muri rusange pe iki nzego za leta zose ribu zituzatuje shinja cyaha uri kumva ni hagire urwego rubivuga nyine na cyose cyo nabyo byaba ibishimangira ko hade peri yaba yarahohoteye Michel ese byaba ibishimangira ko hade peri yivanze muri politique ijya mu kibazo cyagombaga kureba politique ubundi idini ry'umwuka urakoze habaho ibibazo by'idini habaho ibibazo biri politiki sibyo ku buryo ikibazo runaka umuyobozi wari bashobora guhita aza diregite bataramuhamagaye akareba hari n'ikindi dini ni ukuvuga nk'umuntu agiye gusengera umuntu akamutuburira sibyo umupasiteri aho rugazanje yakwita abavubo sibyo ariko nk'umuntu agiye ahantu umupasiteri agafata umwana ku ngufu umwana w'igihugu shawe mbere yuko idini ry'interview habanza none se kuki na avi twabonye ya leta kuri ibi bintu ubutumwa rero sibyo ngiye gusaba leta nkuko leta yarasimbaye inshingano zo kwitwa umubyeyi wa twese reka none ibintu tuvuge nk'abanyarwanda ariko abakristo bo muri ADPR n'abanyamakuru niba duhe image iri kiriya y'ikintu zigira inshuti azira kwenyebonezia ikintu kitazwa yego ndasaba leta ko yaduha yatubera abafasha myumvire kuko turi mu rujijo rwo kudasobanukirwa ikintu zigirije utari kugira nibadufashe nk'abanyepolitike nyine bashinzwe gusesengura ibya politike byavuzwe na Michel ibyo bamushinja baduha imaje y'ikintu azira kuko impamvu idini bitandatwe ziraducanga ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane nabuze kurenza aho ngaho ahari umuntu yakwibaza ati se inzego za leta zo zirabitangaho uwuhe mwanzuro ese zo kandi nazo zirebwa n'iki kibazo cyane no kurusha idini bashyigikiye ku guhagarika kwa Michel ese yararenganye ese ibyo yazize ni ukuri mbese birakwiriye yuko abanyarwanda cyangwa abakristo bo muri ADPR bamenye ukuri ku kwicisha inyuma
pasteri zigishuti bisheri ahora zira muri ADPR ya reka tubashimire rero mwese ikibazo na ADPR yose cyangwa gifitanye n'abantu okay reka tubashimire mwese rero mwabanye natwe kuyoboka Mana TV nge mwumvaga nari Israel ariko reka nshimire na Mr. Jojo turagushimiye cyane ya Israel wakoze watubereye moderateur mwiza w'ikiganiro dushimire n'abantu bose nyine bari bagikurikiye ibi ni bitekerezo byacu niko tubyumva ese wowe ubigegereza gute duhe comment aho ngaho munsi haba hariho na nimero za telefone ushobora kutwandikiraho ukaduhereza ibitekerezo na bikemo reka tumushimire yego ariko tunibutsa abantu banyarukire kuri Nyigisha TV bakore subscribe bikemo afite ibintu byiza cyane murakoze.